Aye nuwambwe ariko siturwaye ntago ari nk'iyacu. Ubwo rero ndasaba Imana cyane ko ufite ubushobozi yamfasha, kandi nabwo nubwo udafite ubushobozi wanansengera. Imana ijye imfasha impe kwihangana impe imbaraga, kuko mu by'ukuri njyewe mba narapfuye. Ibyo ngombe ni byinshi. Ikibazo mfite cy'imbere n'inzitizi mu buzima ni uko nawe naravukanye ubwandu bwa virusi itera SIDA. Ni ibintu bingora cyane. Isano guturuka i Kigali werekeza mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Rugesera mu murenge wa Ruhuha n'ubundi ni mu kagari ka Ruhuha, byadusabye igihe kingana n'amasaha abiri dukoresheje imodoka. Mu kwinjira muri kano gace twari tumaze umwaka umwe n'ubundi dukobutsemo, twasanze ibintu byinshi byarahindutse cyane. Yaba imisozi ya hano yagaragaragaho ibihingwa bishyashya, imihanda yahindutse, mbese wabonaga ari byinshi byahindutse. Ni nako natwe mu bwonko bwacu twagiye twibaza, umwana w'umukobwa twari tumaze amezi 12 tuganira niba nabo ubuzima bwarahindutse. Yatubwiraga yuko intimba yavukanye hari igihe abameze nk'ufite amahitamo abiri: kwiyambura ubuzima akareka kubitekerezaho, cyangwa se niba hari ikimana yumva izamukorera, dore yuko imyaka 21 yose ishize ari mu buribwe, mu gahinda, mu mubabaro atazi niba azigera asubizwa. Mu guhinguka muri runo rugo basa n'abatwakiranye ubwuzu, dore yuko bakinkubita amaso bahise bibuka yuko nigeze gucangaha, kandi twari twafatanyije isengesho ritanga icyizere. Nasanze uno mukobwa amaze iminsi itari mike yararembye cyane, yewe adaheruka kujya hanze ngo arebe kazuba uko kaba gasa. Akinkubita amaso asa n'uwashatse kumwenyura ariko biramunanira. Byabaye ngombwa yuko igitere yambwiye yuko akunda kwicaramwo akavuga kumva agaruye icyizere cy'ubuzima, ko n'ubundi ariko twasubira kwicarira ubundi tukongera tukaganira, akambwira uko amerewe. Ni gahunda yari yanjyanye yo bitewe n'umugira neza wari wambwiye yuko yifuza kubana nawe ku munsi wa Noheli. N'ubundi niko byagenze, kuko ubutumwa narabujyanye mbugezeyo, kandi bigaragara yuko nubwo uno mwana w'umukobwa nasanze ari mu kababaro, nasanze byinshi byarahindutse. Yarishimye, mbese reka ngukumbuze gukurikira ikiganiro twagiranye. Yesanyuma rero urugendo ndarusoje, cyangwa se urugendo nari natangiye uno munsi utari na rugufi rero, kuva i Kigali cyangwa se gukubuka i Kigali ukaza mu misozi igiye itandukanye, kuza ukagera aho bita ku Ruhuha. Ni hafi ntekereza ko kubazi igihugu cy'u Rwanda, Uburundi ndetse na Tanzania, ukuntu hari ukuntu bigenda gusa n'ibigenda bihurira hafi aho ngaho. Urugendo rusubikiye aho ngaho cyangwa se ngeze aho nifuzaga kujya uno munsi. Umwana n'umukobwa muri kubona kuri kamera zacu nije gusura, nigeze kuganira nayo mu gihe cyashize, mu mwaka washize. Afite ikibazo, afite ikibazo of course, bijya bidamugora kukivuga, wenda niyo ariko arihangana tuzi kuganiraho. Ndamukunda kugaragara mu ibihe, ni umuntu ubona ubuzima busa n'ubutameze neza, ariko icyo ngomba kumusezeranya no kubuza muri uko bigenda kose, buri muntu afite ibibazo ndetse binarutiye ibyo byinda, ariko ubuzima bwe reka tumuhe ikaze. Uraho neza? Sa n'uwigeza yego bihangane rwose, biragoye ndabizi, ariko gira imbaraga tuganire. Harya bakwitanye umuratwa confiance? Confiance wanyibuka gase? Ya nakwibukaga. Ha hashize gahe kanini. Inisura wayibukaga neza? Ya cyane, n'umwe mwazanye nabibukaga. Ya, ni meza nyine nk'ibisanzwe. Ya, ubuzima bwakomeje kwanga. Nsanze urwaye, nsanze urwaye. Iki giti ubwo mperuka kuza wari wambwiye ngo nicyo ukunda kwigiramwo, ukumva ikizere kiragarutse, wari wigunze ukaza ukicara munsi y'ikintu giti. Nifuje kuri ariho twongera twicara nta kibazo tukaganira. Yego. Hanyuma uko nsanze urwaye, ubanza utubwire wafashwe ryari, kugira ngo urware bigize hano uko bari kukubona bimeze bite muri rusange? Ya, maze icyumweru rwaye gripe. Muri icyo cyumweru narivuje, ubwo rero naje kujya kwa muganga bampa imiti, ariko biranga birangira nongeye kugura indi muri farumasi. Nsanzwe mfite ikibazo cy'uburwayi bw'amaso.
ubwo rero amaso yakomeje kunkarira cyane njya kwa muganga ngiye kwa muganga bampa reference njye Nyamata bancishe mu cyuma basanga bambwira ko ndwaye miyopi ubwo ikintu bakoze barambwiye wowe ugomba kwambara rinete bambaza uko rinete nazibona bambwira ko zigura 35 nsanga n'amafaranga menshi cyangiye ntabasha kubona n'umuryango wanjye ubwo gusa nagize amahirwe umubyeyi wanjye umwe agerageza uburyo bishobotse bwose yitabaza inshuti n'abavandimwe 35 araboneka ngura rinete guze rinete ziza kugira ikibazo zirameneka zimenetse noneho bisa nkaho noneho ndahuma nsa nkaho umumye burundu ubwo nsubira kwa muganga warambwira ngo ni ukugura none za 46 umva ni ikibazo mbona sinayabona muri iyi minsi rero iyo ngize ikibazo gito nkabona nacyo ndi bubikoreho kwira gutekerezamo imirire nkabona ni ikibazo kigoye mama cyane ubwo rero ngira mu mutwe horoshye cyane bw'ibibazo bindenze ni turasi nk'umurwayi w'igicuri nashiduka nisanze kwa muganga gusa nyine abaganga bakama imiti ituma ntatekereza kure nkataha ubuzima bugakomeza kuko nagiye no kwa muganga bimaze bikimfata ubwambe bwo byo kwitura hasi njya kwa muganga kuko ubushize nuko ko nababwiraga ko ndi gushakisha papa korona yarajemo nca nkaho ncitse intege ntekereza byinshi ntekereza ko mbuze papa ubwo nyine biba ngombwa ko iyo ndwara imfata kujya nitura hasi njya kwa muganga bambwira ko ari ihungabana afite ryo ku mutima no ku bwonko banangiza imiti insinziriza nari nyimaze umwaka n'amezi 3 igihe kimwe rero nicariye ahanga nk'uko musanzwe mubize nkunda kwicara ngayibazo mfite ndaza nkarira nga sinjya nkunda no kubona ko mama yambura ndi kura cyangwa se abandi bavandimwe banjye ntaza nkicara ahangaha harira narangiza nkihanagura nyine nkata igihe kimwe rero mpicaye naje kubona mbona umugabo ntazi arahansanze aturutse hariyo araza abwira umwana w'umukobwa bari bari kumwe namubaza ati se uriya mwana kwicaye hariyo angeje uwo mwana w'umukobwa kuko ni uwa karitsiye arambwira ati rero uriya mwana ni umwana ahuye n'ibibazo akunda kwiyicarira hariya cyane umugabo arambwira ati rero ngiye mbonye uriya mwana numva ubwoba buranyishe ubwo umugabo yaje ansatira anyegera anganiriza araza mbaza amakuru nti meza arambaza nti wanyu ni heti ni ngahariya ambaza amazina yanjye ndayamubwira arambaza se mama wawe yitwa nde ndayamubwira arangije arambaza se papa wawe wiwe yitwa nde arangije arambwira ati rero kumpaza papa se bisa nkaho uri kumvuna cyane ntago nkunda umuntu mbaza papa ubwo rero papa rero kumbaza papa wikomeza no kumbaza ibibazo byinshi sinkuzi nawe ntunzi ikomereza urugendo urakoze kunsohoza ya mugabo byaramutunguye cyane aranyinginga cyane ambwira ati mbabara umbwira amazina papa wawe nshaka ko mbibona ambwira ati papa ntawe nzi ese kubera iki mama ntiyamukubwiye numva ashaka kumbaza ibibazo byinshi ya ndamureba ati rero nk'uko ubinsabye reka nemere nkubwira ibibazo byanjye n'ubundi ntacyo bitwaye umugabo arangije ndamubwira ati rero papa yitwa gutya na gutya mubwira ko yitwa Tadisi batunzi arangije mbona arikanze cyane ariko mu by'ukuri yari amuzi arambwira se papa wawe ntago umuzi ntabwo ati ngiye ntawe nzi ko yitwa gutya na gutya gusa
angeje ndamu aramba ese ntago agrigije no kumushakisha mubwire uburyo namushakishije arambwa toke seri hangane angeje arambwa ati rero ati niba ntari papa wawe ndi musaza wawe mu kimwe n'ibyo jambo yambwiye angeje aramba ese ndamubaza ese niba utari papa uri musaza wanjye namase hagataho urindi arangije arambwira ngo nimuhe nimero zanjye araza kumvugisha biramboye nimero narazimuhaye gusa nyine ansiga mu rujijo ntiyansobanurira neza ndaje namubwira nti rero ngaho genda uraza ntaza kubona umpamagaye yaragiye nkanjye nikomereza gahunda zanjye ngiye kumva numva nka saa tatu z'ijoro arampamagaye angije arambwira si ukoresha WhatsApp ntambwira nti yego ni ndayikoresha arambwira ati rero ngiye kohereza ifoto ya papa wawe numva ndikanze arambwira ati rumva rero wa muntu we niba ugira ngo nyinshi ko mfite benshi bambwiraga kuryo ko bagiye kumuzana dadi bikarangira batampuje nawe niba ugiye kunyinisha umbabarire cyane arambwira ati wumva ngiye ntabwo ndikugukinisha nagiye kuri WhatsApp anyereza ifoto y'umusaza nyine ifoto ndayireba urumva nyine yari amarira gusa kuba nujuje imyaka 20 ubanza n'ibiri kuba ntazi n'isura yiwe numva ngo turasa gusa nkumva ngo yitwa gutya na gutya ubwo nararize ndihanagura sinabibwira mama ndacicika ndabyihorera ubwo mama ntekereza kuyimubwira nkumva ntibiri kunzamo ariko nza kwiye kumuka ni uvuga ngo se w'umwana amenywe na nyina reka mbaze mama naragiye negera mama n'abana se mama ubu papa mubonye wamwibuka angeje ambwira ati sha papa ye nubwo yaba aciye ku irembo akavuga ari mu bantu benshi njye namumenya rwose ati se ibwo nubwo yaba yambere neti n'agapfukamunwa dore ko korona yabihinduye wamumenya ati papa uko ari kose namumenya uko yaba yambaye kose namumenya ubwo nahise mwereka ifoto mweretse ifoto arikanga yikanze yahise ahamagara murumuna we aramubwira ati uyu muntu waba muzi ubwo mama muduhage tuvuga ati byembwe byakunda uyu ni se wa muratwa aho atire ngiye nimunsobanure mbabajije ino foto niba uyu muntu mumuzi mureke kumbwira ngo ni papa ubwo mama nyine arambwira ngo uyu ni papa wawe mu by'ukuri si mwabyumva nicyo kintu cyanshimishije mu buzima kubona ifoto yiwe yonyine gusa byaranshimishije kuko nabonaga byifuza ku mana ubwo byararangiye ubwo umugabo arambwira ati rero hari mukuru wawe uri Kayonza ndumva arambwiye Kayonza ati ngiye kumpa nimero zawe amakuru atambuke bizajya no kuri papa wawe arambwira ati okay murakoze ako kanya ngiye kumva numva umukuru wanjye arampamagara arambwira ati bitete ni byiza arambwira ati ndi mukuru wawe turaganira ntabwo muzi ubwo arambwira ati rero ngiye ndi mukuru wawe kwa so wanyu reka nguze na bakuru bawe muvukana gutya kuri papa wawe ampoza n'uri Kigali ampoza n'uri ngo ibutari save ubwo abo bose nyine turavugana turaganira by'abavandimwe ba mapole ejo bundi baje no konsora bavuye ariko tutaravugana n'abo bakuru banjye bari Kigali nagiye kuri WhatsApp nsanga iyo papa arangiye ati ndi papa wawe turavugana ariko mu kuvugana ngize ndagira icyo mubaza arangije arambwira ngo ibibazo byawe byihorere bubyihorere ya numva nyine ntashaka kuntega amatwi ariko sinzi impamvu ibimutera ubwo rero bakuru banjye baramamagaye rero bagira amatsiko yo kuza kundeba baraza baransura baje ari batatu baransura turaganira barambwira ati rwose pe tudashidikanyije byanga byakunda uruwacu ati nubwo papa yakwihakana ntago byavamo
ntabwo byavamo rwose kuko bambwiye ko bavukana n'abantu umunani nanjye nduva nduwa cyenda ubanza wagaragaye wati mu bana bose bangana gutyo ni we mwana uvukamo Musa ya byaranshimishije cyane kubona abavandimwe abandi bavuye dukomunikana bari mu Burundi mbabaza byose nyine baransobanurira Ya kibazo mfite cy'ambere n'inzitizi mu buzima nuko nabo naravukanye ubwandu bwa virus itera sida ni ibintu bingora cyane hari igihe mama ajya akinakaburira tukabura imibereho tukabura ibyo kurya ugasanga njye na musaza wanjye unkurikira tukajya kunywa ibinini bikatwica ko tuba tutanariye musaza wanjye unkurikira niwe wavukanye ubwandu Nje rero ntekereza cyane ubwo nkamwatsi imana yanjye nta n'imbaraga mfite byibuze ngo nzajya gusaba akazi byibuze nkore n'akazi ko mu rugo mvuge ngo barama icyo gihumbi cyangwa se magana inani byibuze mfatanye na mama nkumva ni ibibazo bindemereye mbana n'ubumuga bwinshi mu mwabonye ukuntu ngenda ni byinshi ubwo muri ubwo buzima bwo kuri ibyo kurya akenshi mba nanarwaye ugasanga mu burwayi bwanjye twabuze n'ubushobozi bungana kwivuza mu by'ukuri turi mu cyiciro cya mbere ariko nubwo turi mu cyiciro cya mbere centre de santé abaganga ubwo barambwiye ati ntitukibashe kubona ubushobozi bwo kuvura bitewe n'uburwayi ugira ubwo rero barambwiye ati we rwose ujya witeguye ko ufite amafaranga 200 ya transferi yo kwita ujya inyamata ya ubwo rero kujya inyamata ni ibintu bigoye cyane amatike ni ibintu biba bitoroshye cyane nkajya kwivuriza inyamata hari n'ubwo inyamata nabwo bahita bankomereza bakanenesifera shashika cyangwa ikanombe aho hose ni ahantu ngera nivuza aho sinarongira nivuze ariko nyine ubushobozi bubuze njya mu buriri imana ikaba ari ikora ibyayo barabizi nabo gusa nyine hagati aho ngaho impamvu imiti bayinkuyeho bakekaga namaze kubwira abaganga ko nabashe kubona papa aravuga ati byanga byakunda ubwo umwana abonye papa azamufasha na mama we bagerageze kumuha ibyo abasaba byose nk'ababyeyi byibuze gutekereza nyine agiye kubigabanya basa nk'ababinkuyeho rero gusa nari maze igihe kinini ahubwira ijoro nibwo byongeye kumfata ko nyine narwaye nyine mbura ubushobozi bujya kwa muganga mbona n'ubujya santire dusa tukubwira umuganga mfite abaganga bankurikirana ubwo ndavuga ati mbuze n'ubushobozi bunyine santire dusa ati ngo nongere mbwire umuganga nkurikirana uko nyine muri santimatari abarwayi bafite ikibazo mu mutwe ubwo ndavuga ati nyine reka ntegereze gushaka kw'imana mu by'ukuri naryamye mbona numva ndi muzima ariko sinzi ukuntu byamfashe nakangutse saa kumi nabonaga nakangutse nsanga abantu bose abaturanyi bahagaze hejuru banyiciye iruhande mu by'ukuri bwo nyine iyo mvuye muri koma nyine nkanguka ndira ntekereza ibyambayeho nkumva ni ibintu binkomereye cyane ubwo rero musanze aribwo nyimara kugarura ubwenge njyewe banampamagaye bambwira ko muje kunsura nkaba barambwira ngo hari umuntu w'i Kigali uje kuza kugusura ntibivuze se imana yanjye ni umwe muri bakuru banjye baje kunsura nuko nari mbitekereje nta gatege mama nyine arahinga
Iyo tugeze umwaka nyine imvura ikaromba. Njyewe rero nta mwuga nari nzi, ahubwo namaga nsaba Imana bati mana rero njyewe ntacyo mfite nabasha gukora, ariko namati byanga byakunda si uko ntabasha kubikora ariko imbaraga ntinye, bati byibuze Imana yari mbabari nubwo yampa amafaranga make cyane, nkabona nk'amahirwe nkabona akantu k'akabutike nda nacuruza, kuko niba ari ibintu nzi nzikujera cyane mibare ndayizi, nabonye kuva mu ishuri binaniye bati nta kindi kintu nakora ndetse gucuruza, sinajya mu murima ngo ndahinga, eya ntabwo nabishobora. Ibintu nk'ibyo nabikora byo rwose pe nabikora, ubundi umurimo nakora nicaye nawukora uwo ari wo wose nawukora, pfa kuba utansaba imbaraga nyinshi cyane, ariko kujera byo ndabizi. Hari inshuti rero y'isano, ubwo ni inshuti yacu muri rusange, yareba ikiganiro cyawe hadize igihe kinini, kirambwira ati ngaruka nsurire umwana w'umukobwa nabonye babaje, tugere ure ukameze ushyire n'utuvuta rwose kuri mwana wazirira agafiriti, yongera na seke ubwo biba bigoye, abantu barabizi biba bigoye, ndibwira abantu buriya hari igihe bigeraho intwaro dusigaranye ku busanzwe bwo gusenga gusigaye abaganga byanze nukuri pe ndayemera cyane, nubwo ubuzima buba bungomeye nkunda no gusenga cyane no kuba mbayeho gutya no gusenga pe. Ibyo gumbe ni byinshi, ya undi mu busanzwe nkunda ikintu bita icyayi, nkunda icyayi mva mana yanjye umva uko cyaba kimeze kose pfa kuba ari icyayi, nkunda icyayi pe kandi nkakunda ifiriti. Mwakoze rwose, ndashimira n'abo bantu bantekerezaho. Cyane rwose ntabwo byabura kujya gusenga, nubwo ndwaye sinzabura nsaba igiceri cy'ijana nkatega nkagera ku rusengero, binsaba igiceri cy'ijana ni igare, kugenda no kugaruka ni amafaranga 200 gusa. Murakoze. Fata ibinini bitwa senidiovirera, ntabwo ndi kubyibuka amazina yabyo, gusa nyine hari haje sisiteme ko abantu babana n'ubwandu, hari imiti batangije y'igituntu nyine ifata ariko ntabwo ari umwe wese bivangavanganye n'igituntu. Iyo miti rero igituntu dufatanya n'iy'ubwandu mu by'ukuri narayinywe iranyica pe. Ubwo igituntu rero kukirwara kwanjye ntacyo narwaye pe, ariko gusa mfite inkorora niyo nayirwaye, ahandi mba numva nana mvuga ngo reka niyahure mpfe birangire. Sha narabitekereje cyane mu by'ukuri sinanakubeshya pe, narabigerageje ariko Imana ikimfite uwo mugambi biranga, nabigerageje inshuro 3 zose nshaka gupfa pe, narabigerageje cyane rwose pe, narabigerageje gusa iyo nkuru yamfashe n'umwe w'imyaka 5
impata mama gerageza kucyo aramvuza biranga pe naciye muri za scanner igihe kirekire ikanombe ibintu byose kandi agahinda ngira nuko babura indwara babura indwara kandi ndakora buresi yande kuba ati mana iyo nakoroye umudugudu urabimenya hari n'igirondo riza kurara mu rugo vuga ati agiye guhana irondo rikaza rikarara mu rugo ariko iminsi gakomeza ikicuma nagira amahirwe nkabona inkoro irarekeye narigiye nyirwara ubwo nkabona inkoro ibaye nkirekeye ubwo ubundi igihe bishakira zikamfata mfite umugambi pe iyo nkuru nayo iri mu bantu binzengereje cyane maze kubona ko Imana ifite umugambi cyane rwose WhatsApp naje umuntu yanyereje amafaranga kube akurikiye ino TV anyereza amafaranga n'abati aya amafaranga ngiye kugura smartphone ngiye kugura smartphone telefone simukadi nayisengira simukadi ya nari mfite nayi nabahaye nimeze mwari mfite ngiye simukadi ya istakara itakaye ngo irindi simukadi niyo mpamvu ati iyi telefone yazarafasha no gukomeza gushakisha papa bati wajya ujya ku ma Facebook ugahura n'inshuti zitandukanye bati wabona mpuye na papa tukamenyana nyine ibintu nk'ibi biri aho ngaho ubundi nagerageza uburyo bwose mvuga ati nshakishemo papa kuko niba hari ikintu nifuzaga bati basi uwanyereka isura ye sha mu by'ukuri turasa cyane pe ni ukuri nuko musaza nayishyize ku muriro ariko papa turasa nawe ubwe arabizi ko dusa nawe ubwe arabizi ko dusa turasa cyane cyane rwose barakuze ndabashimira Imana igisubiza abo bavanye ya kufite ubushobozi yamfasha kandi nabwo nubwo waba udafite ubushobozi wanansengera Imana ikaha imbaraga zo kwihangana kuko rwose pe Imana ijya imfasha imi kwihangana imi imbaraga kuko mu by'ukuri njyewe mba narapfuye ubaye ubishoboye yajya mfasha nabwo n'udafite n'ubushobozi yansengera Imana ikakubiza ima kwihangana mu by'ukuri centre de sante nkoreraho mfatiraho imiti igabanya ubukana turi mu turi abana bagiye muri 30 bafite icyo kibazo nyine uburubyiruko ariko mu by'ukuri ni njye mwana ubasha kwakira ibibazo afite usanga n'abandi bambwiye ati si wi confiance ko tubona ubuzima bugukoreye cyane ari n'uwambwiye ati ariko si durwaye ntago ari nk'iyacu ubwo rero ndasaba Imana cyane ko yenda mbi intangarugira mu bandi ko kwihangana ariko ngiro bikananira njyewe ku giti cyanjye birananira ariko sago buri wese nayimugaragariza ubwe n'ukuri n'udafite uko yamfasha yanansengera Imana igakomeza kumba hafi oya
0785 651 4626. Nibintu nkunda cyane. Bavandimwe banjye baraza basanga ngiye kubikora ukahita babimbuza, ugasanga bahamagaje inshuti n'abavandimwe bati nti ni muntu utabare confiance agiye kwiyahura. Ya nshobora kuzagaruka hano tuje nko gushinga butike nta wamenye sima miza ariko mvugira n'ingira ko ngiye abantu benshi ingira ko abantu benshi ubuzima buzagenda buhinduka kandi neza cyane. Reka rero ngushimire nturi kugenda ku namwe mwakoze kugira nubwo rimwe byahindutse nabi ndetse no kwiheba bikaba bikomeza kugenda byiyongera, ariko iyo muganiriye kandi yabonye umuntu umutega amatwi akubwira yuko afite icyizere cy'ubuzima ndetse yifuza yuko hazaza he hazaba heza, afite ibyifuzo byinshi kandi nzi neza ko byinshi tugeza ku Mana irebe bikwiye akaba ari byiduhereza. Uranyemerera dusubikire ikiganiro cyacu aha ngaha, twe tuzasubira ubutaha. Kandi nshimire cyane we mugira neza wifuje gusangira n'uno mwana w'umukobwa ku munsi w'ivuka rya Yesu Kristo. Reka tuzasubira ubutaha. Njye nitwa Rugamba, Imana ikomeze kubarinda no kubishimira. Isano.